mucha mucha mama zekiri sasa zekiri sasa mucha mucha mama mucha abana India Kenya Uganda kigendanye ngucire tu Basigaye bakundana amaze kubabona n'icuragiri zose. Urabeshye. Kandi nawe sha. Ni na Mike. Nigeze numva gutiringa na Mike. Nibyo se. Ubwo nyine urumva ko namuharira. Ntabwo namuharira umusore mwiza kuri yangewe muhara. Namuharira. Skoye ubye. Ubwo amuharira. Uzabaze. Nje ntabwo na umusore mwiza kuri ni muremure. Namuharira wiriba gakomezanya. Ubwo umusore makuru yahagazeho neza. Kamwihorere kari gimana izakwihera amakuru afatika seri ntabwo natizera yose nusanga ari byiza bigenza ubwo nabura mbigenza ute tubyihorere ni wambe twatandukanye se arego ujye umenye ko abahungu ari ngatagisa ni ngatagisa ariko kubona umuntu ukunda bya nyabyo iya mbere agusiga ugafata indi Hai si njye wandira gutandukanye nawe. None se wazahera wazagarukira ese? Ibyizero byanjye ni Imana iriragoye. Ni cyaba. Niba wizeye kuri ya uriya mukobwa zare ku musore wawe. Nagazamureka. Nanjye kandi ari njye nakundanye n'uriya mutima. Azamureke cyangwa mure ntamureke. Ubizi niki se ko nje mfite undi? Ego. Kundana n'abantu bangara ubwo. Yibaze nawe none nyaba kinye makuri winise ndikute nge ntabafite undi ku ruhande. Sa ntaga ari. Ndibikura. Eh. Numva wa. Natuvuge umuntu umwe wa mukunda basi mwazananira mukora. Numva tuvuge ko kundana Eric gusa. Sa munda Eric wenyinde. Serie pe. Ego. Gusa nawe yatangiye kunkiraho amananizo. Nyine usigaye ubona nyine atakira. None nibukunda na Eric gusa mukanya kwita de telefone wari witabye ndi. None se kwita ba telefone ukuntu mwavuganaga ngo sherika numvaga ijwi tari rya Eric. Nabajama nyine bo mu mugi. Twakundaga ku braga nyine na urabyumva. Ntabwo nabyizera. Nabundi ze za Mike na Winnie. Mike ni umusore mwiza mama. Mike ni umusore mwiza, Mike ni muremure, Mike afite umusaya hari hare, ni wanga Mike. Nta wundi musore uzabona. Mike se. Alitatie. Eh? Thierry, Thierry se ninji. Thierry se bura no umuntu. Astaba umuntu ariko ugireba. Gusa nawe nawe nkubera atangiye kunkiraho amananize hiso. Ntabwo bizavuga. Yego. Ecco, vazi. Hai mombe. Hai mombe kuna ya mikino twakinaga kera. Hai mikino kigati. Ese je limba kongu yepe. Hai mba kongu sitin. Aja, aja bavuga ngango iki? Twatangiraga kuko mabo gogo na ma. Yego, yego rat kwagi. Agira atsinda araza aho ngaho na uze hano. Yego. Biki bigira. Utsina umudahuza. Oya. Sa, nauri uri fake. Uri gwita upfubye umukino. Haguruka. Ariko nazibagiwe. Reka reko rose n'umuntu tabizi. Ah, biki biki na mahoro. Eh.
Ce
Nu se vei, eu am avut gira, am avut simieu. N-am mâncat gira, am avut zaga. Nimeni nu a avut gira, gura mieu, ora ce. Vrei, am avut gira, gai, vindi. Ui. Arivim de gira, nu, bai, eu am avut gira, am avut gira, am avut gira, am avut gira, am avut ariko uramweyo nabonye mufiti wanyu ntawo twarigeze nge no mu rero ibiryo narabiciye yaragambira ariko uzaho rukubuza ibinyabazungu nta nubwo uzi ibintu byo gukije cyeneye cyewe na zaranyobe nakuti kigare wala n'isi niba narakubwiraga ngo umukoko ngena nawe utazi gucimye kuko urumva nta kintu urukumvamo ntakindi kintu numvaga numvaga ko ari none twi ibindi bitari byo gukubuza rire dore ngiye imyeyo urayibonye rero ikorere tugenda ugenda umubwira ati none wanacimye ahubwo reba ikintu hino ukundi kinabayizirika cyabo gashyira mu gakantu ko gakoroboye gava mu sarita ibise byajyamo none se ibyo bashyiramo byo se mbaraje kumera gutyo ijyamo kamwe kamwe kagakebe nagari ngiye ngabinzirika ikintu bizirika bizirika ko wanyu ugenda umubwira ati none wareba nacimyeyo wahora gunsereza buri munsi buri munsi umwana w'umukobwa utazi gucimyeyo none ukora icyazongera kumbira iki nta kindi yaza kubwira ntacyo pe ntacyo ngirire vuba aho ubugire vandi kumva natinze kugera yowe ndikumva natinze kugera ica no muri karitsiye pe ndikumva natinze kugera ikorere twikorere tugende hano hano turahabaye wende birigiye twakiniye kwaji ikorere ni nurangiza ndagushirira hejuru y'injere ka ngeze ho wankoreye so wao kwikorera nkorera uko bimenye ibizina nabiye yega okay utumije no myo yawe nyica kirira kirira cyangwa yimenye kwaza mere sanari siga mu nzira sa ndakindi kintu ari bukubaza pe să o conțize! Du-te! Conțize! Nu am să coadă, eu cu în zile aia pure. Și la gani, zile aia, dar ce a zis Ibuca? Ce a nu? Mucha, mucha, mama. Se chiri sasa. Se
Să-ți rog, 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 să-ți rog,